benshi abantu barwana barwanira n'ubukene ntugire ngo kenshi nta kindi igihugu giteye imbere muri ekonomi ibyo ntabibaho ngo babe yakora kudeta yeba abarundi batekereza basubiza amaso inyuma bakareba ko ibibazo bafite uyu munsi byavuye kuri kudeta ya dadaye dadaye yatuwe d'une façon démocratique barangije bamukuru baramwica kuva icyo gihe kuba muri 93 uburundi bwasubiye kugira amahoro gukora kudeta y'umuperezida utaramaraho n'imyaka itanu nta sansi bifite mu gikuri kudeta aho ibaye hose isubiza igihugu inyuma ntabwo hagenda perezida gusa haraza kuba ubwumvikane buke ayo matora universitaire ngo ni ibihugu byacu biyashaka si hanze bayigizije uzi impamvu bayigizije bazi ko buri gihe ayo matora hazazamo amakonfuri ayo makonfuri niyo yaranje bariya banyogusida ndagushimiye kandi ndagusuhuje ukurikiye ukwezi TV uri mu Rwanda uri mu bihugu bitandukanye biri mu karere u Rwanda rurereremo ndetse n'abari kure mu bihugu bya kure bakunda kandi bakurikira ibiganiro bya ukwezi TV uyu munsi turi kumwe na Dr. Rusa bagirishya nshaka tuganira tutagiye kuri turebye muri kano karere ariko tukaza kureba no ku mugabane wa Afurika mu gihugu cy'u Burundi perezida w'iki gihugu Evariste Ndayishimiye aherutse kugaragaza ko hari abantu bagerageje guhirika ubutegetsi kuva ko hari abashatse kwiyita ibihangange kubera imyanya barimo ariko abo bose bakaba bari munsi y'amategeko ibyo akimara kubitangaza yahise anakora amavugurura kuko uwari minisitiri w'intebe u Burundi witwa Bunyoni yakuweho ndetse yamaze no gusimbuzwa ariko nge sindi bwibaze gusa ku Burundi nk'igihugu nk'u Burundi ndavuga ni kudeta muri Afrika tukitirandi zibaye icyorezo kudeta kubera iki kudeta muri Afrika kuki duhora twumva itembagazwa ry'ubutegetsi muri Afrika bo ibyo kudeta y'u Burundi sinabikurikiye cyane ariko numvise constitution yabo kunikoze kuva kuri nkuru nziza ntabwo president ntafata icyemezo premier ministre atemeye donc ni nkaho ashobora gufata icyemezo premier ministre akanga afite uburenganzira bwo kumuvuguruza ni contrat ni plutôt une constitution rero ikoze gutyo iyo ubundi byaba byiza kuko bagombye kumvikana uko ari babiri ariko haje makano ka rivalité n'uwa premier ministre ashobora kubuza gufata icyemezo uri president ni ikibazo ce n'est pas ntabwo biri souhaitable ko Burundi bakora kudeta mu president niyo akijyaho yagiyeho ku matora ntabwo undi hagombye kuba kudeta yeba abarundi batekereza basubiza amaso inyuma bakareba ko ibibazo bafite uyu munsi byavuye kuri kudeta ya dadaye iriya kudeta ya dadaye dadaye yatuwe d'une façon démocratique barangije bamukuru baramwica kuva icyo gihe kuba muri 93 Burundi bwasubiye kugira amahoro buri iyo baba tagiraga memoire courte bagombye kubyitondera kuko gukora kudeta y'umuperezida utaramaraho n'imyaka itanu nta sansi bifite mu gikuri ntabwo bavuga ngo yakoze nabi ntibarabona biragoye kumuha kumujira ntabwo iyo kudeta ziri suitable muri Afurika ibyo kudeta nazo tugikeneye muri Afurika kudeta ziri suitable ni nka kudeta ya Mali iriya nta munyafurika utayishimira donc ntimugafate amakudeta mu rwego rumwe kuriya kudeta ya Mali ntabwo yakorewe mu Mali ntabwo yakorewe Mali yakorewe u Fransa kukiragiye murabyibuka yuko u Fransa nibwo bwari bufite Mali nibwo bwayoboraga Mali iriya uriya mu perezida yayoboreraga Mali ni nk'uko uyu munsi watarayoborera France nk'uko uyu munsi uriya wo muri Nigeria yorafa bene bariya ba perezida bavuyeho ntacyo bitwaye ariko nka perezida w'u Burundi ayoborera u Burundi ntabwo yashyizweho n'igihugu na kimwe cy'i Burayi ubu rero ntabwo kudeta yaba suitable ariko no mu mateka wenda turavuga uyu munsi ariko no mu mateka ibihugu bya Afurika byakunze kurangwamo ihirikwa ry'ubutegetsi byose byakorwaga mu buryo ushobora kugaya cyangwa se hari ibyo ushobora gushima byose byari bibi cyane kubera zira kudeta zari telecommande byose murabizi muri uko igihe Afurika tegwa n'abakoloneli gusa
bo bageragaho bari abazungu badesidaga ubundi bavuga ngo ni demokarasi ubundi muri demokarasi ntabwo umusirikare utubiyobora ariko ibyo bashatse bashyiraho abo bashaka bashyiraga abakoloneli kiriya gihe gusa mutire mujya kure muribuka muri Kongo Sasungu so yaratsinzwe abafasi bamugaruraho none wa mugaruro n'intambara bamushyira ku butegetsi ibyo ni ibintu kandi byitwa demokarasi sira kudeta ntabwo nizo zatumye Afrika igira ibazo nk'ibi ni ibintu biri telekomande ni ibintu bitari by'abanyafurika n'izi ntambara nayo makonfuri ntabwo ari abanyafurika sinzi ko nitwize kubiganira nabikubwiye igihe rezane desindependance imyaka ya 60 1960 umwaka bise wa independence ibihugu byinshi nto by'abanyindependence muri Afrika Afrika ikintu imperialisme ya Afrika cyambere yahereyeho comme priorité n'abasirikare n'imbunda n'abasirikare abari bari muri administration baragiye hasigira abantu bantrena baforma igisirikare cyo muri Afrika babaha imbunda kiriya gihe Afrika yari ikeneye imbunda icyo yari ikeneye si inganda si development babaha imbunda akamaro k'imbunda murakazi ni ukwica nde izo muri Afrika ni ukwica uwo muvundi imwe babaha imbunda barabwira ati rero mugomba gutegeka kuyobora muri demokarasi ni demokarasi nta communisme dushaka ni demokarasi demokarasi ni ukuvuga iki ubutegetsi bw'abaturage abaturage niyo bagomba gutegeka amashyaka menshi barangije ya mashyaka niyo baciyeho barabatehabe rivalite mu rwanda n'ubutegetsi za mbunda ziramara abanyafurika baramarana mwese muri bukiye cy'amanipandase nta gihugu na kimwe ngira ngo cyo muri Afurika kitabayemo intambara nta na kimwe nzi birashoboka ko cyaba kiriho kuko ntacyo nzi petetre Maroc kuko Maroc ni rwayome nta demokarasi bagize petetre na Swaziland nta demokarasi bagize na Lesotho biriya bihugu byari bifite abami nibyo byonyine bitarwanye ariko ibindi byose byabayemo intambara nibyo Afurika yabayemo nibyo Afurika yashyizwemo rero nta kuntu wavuga ngo zira kudeta zose ntitukavuga ko ni mbi ntabwo twavuga ko ari mbi gute zaba nziza gute zose zaricaga abantu abaperezida benshi muri izo kudeta baricwaga ngira ngo muribuka baherutse ni umufaransa bivuze si jyewe kuko ubufaransa bwonyine bumaze kwicara perezida 22 muri Afurika bushaka gushyiraho abandi ariko ibyo ngibyo ni ibintu namwe muzi no muri Centre Afrique hose bakoroboka sinambara zabaye murazizi nakubwiye muri Congo Brazza ni henshi ntabwo wahasita ngo harangize uretse nk'igihugu cyari cyadose socialisme nka Tanzania n'ibindi bihugu byabaye parinyi byabaye sove parikeri miracle je ne sais pas nka Zambia bitabaye mu intambara ibindi bihugu byose byagize intambara zose ziri telekomande ziva hanze icyo gihe cyararangiye cyo kuba ubutegetsi muri Afurika bashobora guhirikwa n'ikindi gihugu kitari cyo muri Afurika ntabwo birarangira ariko biriko birarangira kubera izi ogusida iri kwirata imbaraga gutya iyo byari bimeze nk'uko byari bimeze kera nakora byabaye kuri Kadafi uyu munsi ntabwo mari bikiriho uyu munsi na Kamerun ntibikiriho na Ethiopia ntibikiriho uzi yuko batanti yo kuyidetruiza Ethiopia muri iyi minsi irabarya mu mutwe kuko iri kuyatera imbere ku buryo bugaragara ama industry ahari ni igihugu ubona gishobora kuba mu myaka mike kizaba ari icya mbere muri Afurika ibyo rero ntabwo bishimisha abazungu kituma bashaka kuyisambura ntabwo bishimisha Rusa kuko Ethiopia gahunda yayo ntihagomba gutangirira icyo bise printemps Afrique
gusambura Ethiopia nko basambuye Yugoslavi hanyuma ubu bikonsentiye kuri Sahel kuri Sahel mwarumvise ikirego Mali yajyanye muri woni abafaransa badashobora gutsinda kiriya kirego ntibashobora kugitsinda kuntu France viola espace aérien ya Mali ntibashobora kubitsinda bazabura icyo bavuga ijambo bafite se muri woni ntaryo bafite kubera hari veto ya Putin na n'Ubushinwa ntabwo bazabitsinda biri ahubwo turi monde sata turategeye kizavamo bavuze ngo ni beto biragoye numva rero biriko bira ibyo nashaka icyo wari uvuze ko biriko birahinduka mu bihumbi bimwe na bimwe ntabwo bagishobora gukora uko bashaka ntabwo uriya mu perezida wa Mali ntabwo bakirogoyita na Kameruni ubu ngubu iba yatewe ntabwo iba ikiriho Ethiopia bararangiye kiriya gihe umuntu akaba yakibaza rero akavuga ati kuba kudeta nk'ubu muri Burundi bimaze kuba nka kabiri itutumba ariko ntibe n'imbaraga z'Abarundi cyangwa wenda n'ubundi ibyo bihugu bya Oksida Rusiya abandi wenda babyitambitse mu hari ukuntu Burundi butari kuva kuri nkuru nziza butagira amoration na Oksida ego ntabwo bwari ufite amoration na Belgique yabukoronije cyane n'Ufaransa nuko nanye buzega gukoronije naho yabuhagarariye nka titre cyane n'Ufaransa na Union Européenne na Amerika hari ukuntu nkuru nziza kubera yavuye muri Tanzania niho yari yarahungiye kandi Tanzania nayo ntiyigira ntabwo yishyira cyane kuri Oksida nkuru nziza yaje afite asa nkaho afite tendance yo kumera nka Tanzania ntabwo ari abazungu bamukuyeho nuri ya siyosi bamushyizeho iyo urebye ihirikwa ry'ubutegetsi muri Afurika ingaruka zagiye zigira ubu ngubu ubona nk'ibihe byacu biramutse bikunze yuko nko mu Burundi iriya kudeta ikunda byatangiye isura ku butegetsi bwa Afurika habaye kudeta aho ibaye hose isubiza igihugu inyuma isubiza igihugu inyuma kuko ntabwo hagenda perezida gusa haragenda perezida na turaje yose haragenda perezida n'abandi bari bamushyikiye bose haraza kuba ubwumvikane buke ahantu hatari ubwumvikane buri gihe haba ikibazo buri gihe iki nicyo duhora dusaba ni ubwumvikane n'ubumwe iyo ahantu hatari ubumwe ni ikibazo abantu bose bakekana harimo n'abantu nk'icyo gihe niba mukoze kudeta ari hanze ntanagaruke hakaba n'abashobora kwiba icyo gihe bakanyereza umutungo ntabwo kudeta ntabwo iri sweta buri na gatoya abantu bagomba kumvikana ubu niba bamwe barwanira iki izo ziragira ingaruka ku baturage bayoboye kandi bose bitwa yuko barwanira ubuzima bwiza bw'abaturage urumva mu by'ukuri ubutayi kugawe demokarasi ni iki demokarasi ntayibaho demokarasi buri ni ideale ntayibaho ntinashoboka nta nubwo ishoboka ntibazabishye n'umunsi n'umwe uzase muri contrat social urebe hari umufilozofe witwa Jean Jacques Rousseau yavuze demokarasi yashoboka ariho peuple de Dieu or ko nta peuple de Dieu iriho demokarasi est impossible n'abayibigisha ntayo bagira none se abayibigisha baragira hey Amerika ivuga ko ifite demokarasi ndetse n'ibindi bihugu by'i Burayi ho bakavuga ko ibihugu nk'ubu Rusiya n'Ubushinwa bihonyora amahame ya demokarasi muri Amerika bagira demokarasi gute bashobora kwiba amajwi mu perezida bashobora kugira mu muhanda ngo perezida nguyu ntibashaka kwavaho kuri Chirac muri France basanze habaye ikintu bita burema de germe abantu biyandikije abatuye barabarutaga mu ishyaka ry'umugore basanga harimo abakozi fictifu batabaho birukana JP aho ajya muri Canada donc imeze nka net exil aragaruka
akuru Merido Bakudo watowe n'abaturage amuha umwanya we. Iyo demokarasi iba hehe? Demokarasi ikifasha icyatumye bayizana muri Afurika. Demokarasi iroroshye kugira amakonfuri. Bari bazi ko muri Afurika byoroshye, bari abantu nitubaha demokarasi hakaba amashyaka menshi, amakonfuri aroroha. Kuko hari igihe babyirengagije hakaba ishyaka rimwe muri Afurika, ibyo murabizi. Ni naho Afurika ifite amarasiyo n'Uburusiya cyane. Nibuke muri 1991 Japansi cyangwa 1990 sinibuka neza, 1991 muri Conference de Rabaul mitera yigizije ko ibihugu byose bigira amashyaka menshi. Niho hatangiye kuvuka ibibazo muri Congo no mu Rwanda. Niho hatangiye kuba amarivaliti bararwana. Niba umuntu ayobora neza abaturage, ko icyo abantu barwanira ni uko umuturage amererwa neza. Niho umuturage amerewe neza, ibyo by'amashyaka menshi ni ukurwanira ubutegetsi, nta kindi. Murarwanira gutegeka umuntu mudashaka kumererwa neza. Niba umuturage amerewe neza, ikindi murwanira ni iki? Gutegeka wese. Niba se ku mwami abaho ikibazo kiri. Uvuze umwami mpita nibuka ko ibihugu nka Burusiya, nka Uganda, Ubushinwa, aho abategetsi bashaka kumariye ku butegetsi bavuga bati ni abanyagitugu. Ku bwawe igitugu no kubaramba ku butegetsi, ubwo na Kadafi bavuga ko bamwishwe ko ari umunyagitugu. Ku bwawe uhuza gute igitugu no kuramba ku butegetsi? Ntaho bihuriye. Bariya bavuga Kadafi bavuga ngo ni umunyagitugu kubera arambye ku butegetsi. Niba Kadafi ari ku butegetsi baribiye bari bamerewe neza, ikindi ni iki bashakaga? None se niba ari umuturage bashaka kumererwa neza, ikindi ni iki bashaka? Kadafi ni umunyagitugu gute? Hitler bamwita umunyagitugu? Ntabwo ari Abadage bamwitaga umunyagitugu. Kuko Hitler Abadage baramukundaga cyane, yabakuye ahantu habi cyane. Ariko bamwitaga umunyagitugu kubera yari ababangamiye. Kadafi bamwitaga umunyagitugu kuko yakuye Abongereza n'Abanyamerika kuri peteroli batwaraga, bamaze kumwica barayitwaye. Uyu munsi niho abaribi bameze neza, bamerewe neza. Ibyo ugarutse ku bintu by'amashyaka menshi muri Afurika, ntabwo umuturage azatezwa imbere n'amashyaka. Ibyo mubyibagirwe rwose. Ntabwo amashyaka menshi ari yo azateza imbere umuturage. Kugira ishyaka biroroshye. Dushatse twashyiraho miliyoni y'amashyaka, umuturage azatera imbere. Ntituba dufite amashyaka 500. Niba bakunda abaturage, ayo mashyaka nibakora inganda. Ayo mashyaka 500 nibakora inganda 500. Urebe ukuntu abaturage batera imbere. Kuko ari demokarasi ubona ikora mu nyungu zandi. Kuko hari abakomeza cyane kumvikanisha ko demokarasi igomba gushyirwamo imbaraga, ni mu nyungu zandi. Abo babivuga n'abashaka kujya mu buyobozi. Ntabwo izo simbona ko ari inyungu z'umuturage, amashyaka menshi. Njye simbona, sintabyo mbona. Naho amashyaka ashaka babiri. Nk'ibihugu by'i Burayi byo mu burengerazuba bw'isi, niyo nyungu bifite mu kumvisha ibihugu bya Afurika ko bikwiye kugira demokarasi? No, ibihugu by'i Burayi ntabwo bikeneye, ntabwo bihangayikijwe n'uko Afurika ibayeho. Ntabwo bihangayikijwe n'uko Afurika idateye imbere. Ibyo ntibireba, niyo ababivugira ibyabo. Afurika ntibayikeneye. Ejo bundi noneho makuru ejo bundi yaravuze ati habibaho icyo bita agresivite, donc intambara. Ashaka kuvuga cyane cyane muri Saheli. Ati intambara, ati hazabaho agresivite, hazaba intambara. Ati niba nicyo mushaka, turashaka Afrique sans Afrique. Sibyo? Ayo mashyaka menshi ariho nk'ubungubu muri Mali bazakubwira ko uriya muperezida badashaka akagumaho. Bashaka kwaha igihugu amashyaka. Bakreye andi Macron yigeze kuvuga ejo bundi ati le Mali va s'effondrer, le pays va s'effondrer. Avuga Mali, ça va s'effondrer.
atabanya abo muri mari bakunda amafaranga tuzaba amafaranga bagumukure mu president mukuru habi intambara Marie Fondre c'est ça bari abanye gusida ikintu bakeneye kuri Afrika n'ibindi ntabwo tuba dukwiye kumva natubwira nayo mashaka kenshi iyo hari ama opposition bari abantu bari abahanze no babaha amafaranga ntabwo amafaranga kubera kubakunda amafaranga kugira ngo habibazo nyine iwacu nta kindi none se kuba baratubwira ati nimugira amashaka menshi nimugira demokarasi kuba batatubwira ati nimwendisiriza ibihugu nimugira ama industry y'ibihugu niba sindi gituma tutabibona ibyo ngibyo urumva bavuga ati Afrika nimutagira inganda nimutagira ama industry ni ikibazo muratugora tuzaguma tubaye inkunga reka nubari n'inkunga tubaha mugire inganda murebe natwe muduha amahoro mubeho natwe tubeho ibyo ntibishoboka ariko simbona umuntu yibaza yuko twe tuzatera imbere kubera demokarasi ibyo ntibishoboka amahame ya demokarasi kuba ibihugu bishinjwa yuko bitayubahiriza ndavuga ibihugu bikomeye ariyo bifitanye ibibazo na Amerika no kubera iki kuko uzasanga bavuga ko nta demokarasi mu Bushinwa ko nta demokarasi mu Burusiya ko nta demokarasi muri Korea ya Ruguru ko nta demokarasi muri Iran ubwo mvuze bimwe muri ibyo none se muri ibyo bihugu hari icyo Amerika itunze hari icyo Amerika y'inkunga ibyo bihugu si ibyo biri kubera hideni Amerika Amerika ifite demokarasi yihe hari amashyaka abiri siyo mwumva kandi hari amashyaka menshi hari andi mwumva avugwa se Amerika igihugu gituwe na miliyoni 300 zirenga harimo amashyaka abiri kandi ntabwo tuyumva ntabwo tuyazi iyo demokarasi iri he ariko se habaho demokarasi isi yose ibihugu 193 bigategekwa n'ibihugu bitanu bifite droit de veto iyo demokarasi iri he usanzwe wemera amatora y'abakuru b'ibihugu muri Afurika hari abantu batubwiye ati uretse kuvuga yo muri Afurika yo muri Amerika urayemera hari aho bavuga ngo hari abantu bafite amajwi afite agaciro gusumba y'abandi bitewe n'umubare w'abaturage oya bitewe na klasi y'abaturage ugasanga ngo hari amajwi y'abantu utsinze mu leta n'iyi ngiyi biba bifite agaciro gusumba uzibye ni ibikiyo muri Afrika muri Afrika du Sud yazana bisa Afrika du Sud ijwi ry'umuzungu ryabaraga amajwi angahe y'umwirabura ntabwo byanganaga si iyo demokarasi ni yayo hanyuma barangiza kuko bari bake barangiza bakavuga ngo duhe kiriya gihugu ngo majorite niyo igomba gutegeka kandi muri Afrika du Sud 20% aribo bategekaga sini gituma Afurika tutareba ko tutareba yuko turi ko turi mu bintu bitari ibyacu n'icyo kibazo dufite ntugire ngo ni ikindi ku bwawe iyo urebye uburyo abaperezida batorwa reka tuvuge haba muri Amerika no muri Afurika hari abantu bavuga bati umuturage hari umuturage udasobanukiwe n'icyo perezida akora n'icyo na politiki y'igihugu uburyo adakwiye kuba mu batora nayo ni ukubyemera ibyo gihe kuva kera sinzi singirango nabivuze ni kuri televiziyo je m'appelle bien ya suffrage universel nk'umu panafricanize ntabwo nyemera ntabwo nyishyigikira biri muri constitution ni kwemeze n'iriya constitution ivuga ko umuturage uzi constitution n'indi tugira ihame riri mpuzamahanga mu mategeko rivuga ngo nil n'est censé ignorer la loi ariko abanyarwanda benshi nta buryo bwo guhura n'amategeko bashobora kubona reka iyi constitution nta nubwo abaturage gusa n'abandi batiritiwe nawe n'abayobozi n'abayobozi abayobozi ureba ibyakorwa ntihagaze ibikubiye mu itegeko nanjye narayize ariko nize barahinduye si byo sinda indi sinyizi urumva rero biriya bintu bitwara amafaranga menshi le suffrage universel birashyika mu ma 7 miliyari si byo 6 miliyari 7 ayo 6 miliyari cyangwa 7 miliyari yavamo ingana zingahe
zirenga zitanu sibyo ashaka imanda ayo mafaranga aba yakoze muri indisira z'igihugu igihugu cyateye imbere perezida wacu niba dufite abadepite bo nivuga perezida wacu ndavuga muri Afurika muri rusange mu Rwanda dufite abadepite bitwa intumwa za rubanda mubatumye kubatorera perezida bamutoye mwamwanga ni uko bimeze mu bihugu nka Ubushinwa nago Ubushinwa miliyari imwe na miliyoni 440 batuye Ubushinwa ntashaka kujya mu matora rusange yo gutora umukuru w'igihugu atorwa n'abantu b'abayelite bafite influence ni komite y'ishyaka kandi batagena abadepite noneho mwebwe mufite abadepite abo badepite n'abasenateri abadepite batuye abasenateri bagakontrola amatora bagatora perezida abaturage bamwanga mwatanga amafaranga kuri za miliyari esheshatu hagiye amafaranga aya hari abadepite gusa batuye hari na miliyari imwe yagenda ibi byakorwa mu mirimo isanzwe y'inteko sisa ariko inteko buri munsi irakora yego batanze menshi yaba ari nka 1500 noneho ya mafaranga batoraga n'umwanya bifata n'amafaranga bifata yandi n'umwanya bitesha perezida ajya azunguruka akiberaho ari tranquille akajya mu badepite umunsi wo kumutora gusa rero ntabwo na ibintu by'amatora suffrage universel pour moi c'est mon accord hari cyo n'ibihugu byo mu Burengerazuba bw'isi byungukiramo iyo bibaye muri Afurika cyane ko ayo matora agiye kuba tuba dufite indorerezi zavuye muri Union Européenne zavuye ahantu hatandukanye mu byo bihugu nta matora ashobora kuba atari indorerezi zabo ubwo ni byo nkubwira ayo matora ni visiteri ngo ni ibihugu byacu biyashaka si hanze bayigizija uzi impamvu bayigizija bazi yuko kenshi ari amatora b'amakonflikt ndibutse ibyo nabivuze ntanze ikiganiro ku matora ya Kenya bazi ko buri gihe ayo matora hazazamo amakonflikt ayo makonflikt niyo yaranje bariya banyagusida hariho aba umuntu w'inshuti yanjye uba muri Canada uba muri Real hari abazungu bashaka kuzana amamashini hano akura aterasa yubaka none icyo gihe sinimo ku mwaka neza hano haragiye kuba amatora arabihindura aravuga ngo mu Rwanda hazaba amatora ngo reka imashini yajyane muri Ghana ngo kuko ngo sinamenye uko amatora bizagenda buri gihe igihugu kigiye kuba nk'amatora wiyatana intambara buri gihe habaye nk'ibyo nakubwiye hagatura abadepite ntabwo haba iyo kumfuri abadepite ni bakeya ntabwo barwana bapfanwa amatora sibyo abadepite ni batimana ntabwo barwana nk'abaturage kuko abaturage si barwana baraterana ariko nanone abaturage bakunda kumva ko ari bo bitoreye perezida ariko batumye umudepite yego batumye abadepite barabaturiye none se abaturage si batoreye abadepite babaturiye iki bitwa intumwa zabo babatumye bashaka icyo gihe abadepite bakora kampanye ngo bati mudutume tuzatore perezida ibyo bintu byaba byifashije ekonomi y'igihugu noneho ayo mafaranga bakayakoresha ikindi cy'iterambere iterambere mvuga ni indisiri tukiri kuri ibyo ntibyazakemura n'ikibazo cya kudeta twahereyeho muri Afurika cyane n'izo kudeta nizasubira kubaho kubera kudeta kenshi urumva benshi abantu barwanira n'ubukene ntugire ngo kenshi nta kindi iyo igihugu giteye imbere muri ekonomi ibyo ntabibaho igihugu giteye imbere muri ekonomi ntawe urwanira ubwo butegetsi ngo babe yakora kudeta naho yaturwa agatsindwa aritahira ko nta kibazo ariko igihe cyose tutazaba dufite amayindisitiri ni ikibazo kandi Afurika ntishobora gutera imbere nta gihugu ndabona na kimwe cyateye imbere kitari indisitirarize kitegisipota si pa posibule muzakenyereke kandi iby'inganda imfashanyo inkunga byose n'inguzanyo ibihugu bya Afurika bihabwa usanga nayo kubaka inganda barimo sisa baraguha yo kubaka amazu no gukora imihanda
bene amafaranga uzananirwa no kwishyura ariko amafaranga kuba ku ruganda ruganirwa kwishyura rwo nyine kandi abantu baguha inkunga nabo nti baguha inkunga nyine nti bashobora guha inkunga yikuba ku ruganda bakeneye kuzahura uyibasaba ugahura mu myenda Dr. Reka dusoze ubwo n'abandi baza kuduha ibitekerezo n'inyunganizi ku ngingo twaganiriyeho tugushimira ko umwanya wawe mutoya ugufite watuboneye umwanya kugira ngo uha abantu ibitekerezo baganirize ku ngingo zitandukanye tuba twateguye n'abantu babifuje ko twaganiraho reka no kwifurize kugira ibihe byiza banashimira abakurikiye ikiganiro nabo mbifurize kunogerwa n'ibyo barimo byose bye Muri ubwiza bw'Imera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangiye ngo kurangiza vuba kwikinisha amibe infection zitandukanye imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda wabariza kuri nimero y'ikuri ya ekra yawe